bavandimwe tunejejwe no kugaruka ku magambo y'ibyanditswe byera, amagambo akurikira icyigisho twamaze kwiga, kandi yifuza kugira ngo rwose umurongo w'ibyanditswe byera tuwutinzeho ibitekerezo, kuko Imana yavuze ntabwo ijya yibeshya. Imana yivuze ibivuze, kandi nta muntu umwe wayivuguruza ngo anayibaze ngo uragira ibiki, kuko ni Imana. Kandi nanone yivuze ibintu ntabwo bimeze nk'idutereranye byo bajya bita ngo guterera umupira, oya, ahubwo Imana ibiteguye rwose uburyo izasoza umugambi wayo ku bantu bose bayubaha kandi bakayikunda. Kandi nababwiye nti ndifuza ko abantu bagaruka ku murongo wo kuyubaha no kuyikunda, kuko Imana izakora ibishoboka byose ngo yigishe umuntu kandi umuntu ayigarukire. Reka rero mbasabe twongere twicishe bugufi, hanyuma dusenge Imana. Reka dusenge. Mana yacu, turagushimiye cyane, uhabwe icyubahiro. Tunejejwe n'urukundo dukunda. Iyo tuburira ntago kuba ari ukutugora, ahubwo ubugira ngo ubugingo bwacu bukire. None ndakwinginze, ubwo dusezeranije imigisha no kudufasha, udushoboze cyane rwose kukuyegurira no kukugirira icyizere, kandi udushoboze kwitegura kuko uri hafi kugaruka. Urashaka yuko tugira hano twitegurira, imitima yacu ikaba rwose ituje, ifite ibyiringiro, izi kugendera ku murongo wawe. Udushoboze cyane. Abantu bose bakunda ijambo ryawe kandi bakavuga ko barikunda baryumvira, ubaho umugisha wawe kandi ubashoboze no kuryumvira, kandi ubaho umugisha rwose bitegure kuko uri hafi kugaruka. Tubisabye Imana Data mu izina rya Yesu, amen. Amen. Reka dukomeze. Twari turi muri Yeremiya igice cya 6:16, habyanditse byera byatubwiye ati nimuhagarare mu baririza inzira za kera, ati inzira nziza bari umunyuramo, kuko na kera hari inzira mbi. Nababwiye urugero kuri Kayini na Abeli. Mu gihe Abeli yari afite inzira nziza, Kayini akagira inzira mbi, Imana ituhamagarira guhagarara tukabaririza inzira za kera. Turi kwigira rero umurongo w'ibyanditswe byera mu gusohora kwawo, ndetse no kuba twegereje imperuka y'ibihe n'inama Imana iha ubwoko bwayo abantu bayikunda kandi bakayubaha. Kandi bivuze rwose mu mvugo yumvikana kandi yoroheje, nuko abanyarwanda bose bakunda ijambo ry'Imana, nuko nzi yuko bakunda Imana, nuko nzi ko mu mvugo zabo n'uburyo batekereza no mu kurahira kwabo nubwo babikora mu mafuti, yenda umuntu akarahira ibinyoma, ariko abagaragaza ko akunda Imana. Ndagira ngo mbabwire yuko uwo mutima koko nimba umuntu awufite akaba nta buryarya burimo kandi akaba yifuza gukiza ubugingo bwe, Imana iba yiteguye gukurikirana icyo kintu cyitwa kuba abantu bakunda ijambo ry'Imana. Rero nanakwifuza yuko tuzatwumvira umurongo w'Imana kandi tukawugenderaho. Igihe umuntu avuga ko akunda ijambo ry'Imana ntaryumvire, ni ukuri uwo muntu yaba ari umubeshyi. Kuko hari amagambo ngiye kubasomera muri Yohana, urwandiko rwa mbere rwanditswe na Yohana igice cya 5. Ngiye gusoma mpereye ku murongo wa mbere, twumve amagambo ahari, hanyuma twumve ikintu Imana itubwira ku bantu bayo, cyane kuri twebwe nk'abasangira ururimi rumwe, nk'abashobora kumva bakumvikana bikurikije n'ururimi rwacu, kandi nta rujo na ruto rukwiye kubamo, kuko ari amagambo y'Imana, kandi tukaba twese tuvuga ko tuyikunda, tukaba tuyubaha. Reka rero mbasomere amagambo ari mu rwambere rwa Yohana igice cya 5. Ngiye guhera ku murongo wa mbere, ndifuza kugeza ku murongo wa 5. Haranditswe ngo, uwizera wese yuko Yesu ari Kristo niwe wabyawe n'Imana, kandi ukunda wese yabyaye akunda n'uwabyawe nayo. Iki nicyo kitumenyesha ko dukunda abana b'Imana, nuko dukunda Imana tugakurikizaho amategeko yayo. Kuko ukunda Imana ari uku, nuko twitondera amategeko yayo, kandi amategeko yayo ntarushya. Kuko icyabyawe n'Imana cyose kinesha iby'isi, kandi uko niko kunesha kwanesheje iby'isi ni ukwizera kwacu. Ninde unesha iby'isi keretse uwizeye yuko Yesu ari umwana w'Imana. Rero dukeneye kwizera kunesha kandi kukanesha iby'isi, kukanesha ibintu byose imitima yacu ikunda, n'ibintu umwanzi acamo kugira ngo aturwanye kandi atuvutse kwitegura Kanani yo mu ijuru. Bavandimwe banjye, mu gihe twinjira muri iki cyigisho tureba inzira za kera n'umurongo Imana iduhamagariramo, turi kureba abantu b'Imana mu gihe cya kera baturaga hehe. None se mu bwoko bw'Imana uyu munsi abantu bakunda ijambo ry'Imana bafite ibihamya bihagije, Imana ishaka ko batura hehe? None se kubera iki ahubwo ishaka ko batura aho hantu hameze gutyo? Ushobora kuvuga iti ni ukubangama. Oya, Imana iduhitiramo ibintu byiza. Ni nko kubona umubyeyi yahitamo wenda ngo umwana afata urwembe, afata urushinge, afata inzoka. Nta mubyeyi n'umwe wakwishimira ko umwana we afata ibintu nk'ibyo ngibyo. Kubera iki? Nuko byamukomeretsa kandi bikamwangiza. Rero n'Imana iba yifuza rwose kutuyobora mu murongo wayo, kandi ikaduha ibintu byiza bikwiriye bishobora gutuma tugendera mu bushake bwayo, kandi bikazarangira tubonye ubugingo buhoraho tudakomeretse, kandi n'abacu batazimije ubugingo bwabo.
nta muntu n'umwe numva hari w'umugabo waba akunda umuryango we, agakunda abana be, agakunda umugore we, wakwifuza yuko abana be n'umugore barimbuka. Ntekereza ko uwo muntu harabaye ameze gutyo yakaba yihana, kuko yaba ari umunyabyaha ruharwa, wakwifuza ko abandi bantu barimbuka. Ndagira mbabwira yuko rero mu gihe twigira ku murongo wa kera dukwiriye kwibaza, reka ngaruke kuri Elisa kuko nifuza ko uyu murongo tuwumva. Elisa yari atuye hehe kandi ko yari umugaragu w'Imana mu gihe cy'ingoma y'Abisiraheli? Elisa yari atuye hehe? Elisa kubera iki Imana, kubera iki we yagiye akitura mu giturage ahantu horoheje, ntature ibwami kandi ari umujyanama w'umwami? Mukwiye kubyibaza kubera iki Imana yemeye ko atura aho hantu. Ndagira ngo mbabwire yuko abantu b'Imana bose tuzasoma mu byanditswe byera bagiye bagira n'ukuntu bumvira Imana bagatura ahantu Imana ishaka. Reka mbibasomere, tujye mu gitabo cya kabiri cy'Abami kugira ngo turusheho kuza kumva aya magambo kandi turusheho kuyazirikana, twumve umurongo Imana ishaka yuko duhagararaho, hanyuma tuba ari we duhagararaho. Igitabo cya kabiri cy'Abami igice cya 6 tugiye gusoma duhereye ku murongo wa 8. Haranditswe ngo Imana yereka umugaragu wa Elisa ingabo zo mu ijuru. Muri iyo minsi umwami w'i Siriya yarwanaga n'Abisiraheli, maze ajya inama n'abagaragu be aravuga ati, ibunaka niho hazaba urugerero rwanjye. Ariko uwo muntu w'Imana agatuma ku mwami w'Abisiraheli ati, wirinde guca ibunaka kuko ariho Abasiriya bamanukana kugutera. Umwami w'Abisiraheli nawe agatuma umuntu aho ngaho umuntu w'Imana yabaga yavuze amuburira, nuko akajya akira muri ubwo buryo si rimwe si kabiri. Muri kumva yuko umurongo w'Imana tubwira yuko Elisa umugaragu w'Imana yari atuye ahantu mu cyaro, ngiye kubasomera hepfo, ariko akajya atuma ku mwami mu murwa mukuru wa Isiraheli witwaga Samariya, mu murwa mukuru ahantu mu mujyi rwose, ahantu hameze neza, niho umwami yabaga kandi ntiwamuveba ko ariho yabaga, umwami agomba kuba ahantu heza. Ariko umugaragu wayo ntabwo we yari atuye muri uwo mujyi. Oya, mwumve rero, ibyo bituma umwami w'i Siriya ahagarika umutima cyane, ahamagaza abagaragu be arababaza ati, mbese nimwambwira umuntu wacu wifatanije n'umwami w'Abisiraheli? Umwe mu bagaragu be aramubwira ati, oya nyagasani mwami, ahubwo Elisa umuhanuzi wo muri Isiraheli niwe ubwira umwami w'Abisiraheli amagambo uvugira ku murere. Kuko Imana ajyaga isanga Elisa ikamubwira ibintu byose umwami yavuze agambire gutera Isiraheli. Byarangiza we agatuma ku mwami atumva, rero umwami wa Siriya ari bugutera aturutse ahangaha, nawe umenye ukuri bubigenze. Nuko umwami agatsinda muri ubwo buryo. Umurongo wa 13 arababwira ati, nimugende murebe aho ari, nume aho kumufata. Baramubwira bati, ari Dotani. Wayiberaga mu mudugudu muto witwa Idotani, niho umugaragu w'Imana Elisa yari atuye. Ahera ko yohereza amafarashi n'amagare n'ingabo nyinshi, bagenda ijoro ryose bagota uwo mudugudu. Maze umugaragu w'uwo muntu w'Imana azindutse kare mu gitondo arasohoka, abona ingabo n'amafarashi n'amagare bigosa uwo mudugudu. Umugaragu abwira shebuja ati, biracitse databuja, tugire dute? Aramusubiza ati, witinya kuko abo turi kumwe ari benshi kuruta abari kumwe nabo. Nuko Elisa arasenga ati, Uwiteka ndakwinginze muhumure amaso arebe. Nuko Uwiteka ahumura amaso y'uwo musore arareba, abona umusozi wuzuye amafarashi n'amagare by'umuriro bigose Elisa. 18 zangabo zigezeyo, Elisa yinginga Uwiteka ati, ndakwinginze huma amaso y'izi ngabo. Uwiteka herako azihuma amaso nk'uko Elisa yasabye. Elisa arazibwira ati, iyi si yo nzira kandi iyi si wo mudugudu, nimunkurikire ndabageza ku muntu mushaka. Nuko azijyana i Samariya. Numva umwami yari atuye i Samariya, niho wari umurwa, niho hari umujyi ukomeye cyane, niho abantu bakomeye bari batuye, kandi niho rwose n'umwami yari atuye. Ibyanditswe byari biratubwiye ngo nuko Elisa yari turi Dotani mudugudu mutoya, kandi birangira ashora izo ngabo bazijyana mu murwa. Ntabwo rero Elisa yari atuye mu mujyi munini, ahubwo rwose ari ku murongo wo kumva umurongo w'Imana. Icyama abantu bo muri iyi minsi imeruka niko tukaba turi abantu dushobora kumvira ijwi ry'Imana rivugira mu byanditswe byera. Bavandimwe banjye, ndagira mbabwire ko rwose niwo murongo kuva kera kose, niwo murongo w'Imana. Ngiye kongera kubajyana ku yindi nyandiko nifuza ko dutekerezaho. None Yosefu ko Abisiraheli bamusanze muri Egiputa, kubera iki Yosefu yajyanye Abisiraheli i Gosheni
mushobora kwibaza impamvu. Mwigeze mutekereza impamvu atabatuje mu murwa mukuru wa Egiputa kugira ngo bariho bibera, akabajyana i Gosheni mu cyaro ahantu bahinga bakanorora? Mwigeze mugitekerezaho? Abantu batavuga bati kuki mujyana abantu mu cyaro? None se kuki we abantu bari bafite ubwenge? Ndagira ngo mbabwire ko Yosefu yari umuntu ukomeye muri Egiputa, wamugiranye na minisitiri w'intebe, umuntu ukomeye. Ariko kubera iki yafashe umuryango we afite ubushobozi bwo kubatuza ahantu hatuje rwose, akabatuza muri etaje, akabatuza amazu agerekeranye? Murabizi ko amazu agerekeranye ni kuva kera yari ahari. Kuki atabatuje aho hantu, ahubwo akagenda akabatuza aho hantu hameze gutyo i Gosheni mu giturage? Reka ibyo bintu bibasomere mu byanditswe byera. Ndagira ngo ibintu tujye tubyigiraho, ariko dufate n'ibyemezo by'umurongo Imana ishaka ko twigiraho. Itangiriro, tujye mu gitabo cy'Itangiriro, Itangiriro igice cya 46, ngiye gusoma mpere ku murongo wa 31. Yosefu abwira bene se n'inzu ya se ati, ndagenda mbwire Farawo yuko bene data n'inzu ya data bari mu gihugu cy'i Kanani bansanze. Ubwo ni ukuvuga ngo Abisiraheli, urubyaro rwa Yakobo, ndetse Yosefu yari umwe nyine muri urwo rubyaro, bo babaga mu gihugu cy'i Kanani, basanga Yosefu muri Egiputa, kandi ko ari abashumba kuko baragira amatungo, kandi ko bazanye imikumbi yabo n'amashyo yabo, nibyo bafite byose. Nuko Farawo nabahamagaza akababaza bati, umwuga wanyu ni umuki? Muzamusubize muti, abagaragu bawe turagira amatungo, twahereye mu buto bwacu tugeza n'ubu, twebwe ubwacu n'abasokuruza. Muvugire mutyo kugira ngo muture mu gihugu cy'i Gosheni, kuko umushumba wese ari kizira ku Banyegiputa. Muvuge mutyo kugira ngo abatuze mu gihugu cy'i Gosheni, kuko umushumba wese ari kizira ku Banyegiputa. Ushaka kwita mwibaza muti, kubera iki iri jambo rijemo gutyo? Ati ubwo si ukubera yuko wenda ari icyo kibazo cyari gihari? Oya, ndaza kubasomera ingingo ibigaragaza neza. Yosefu mu gice cya 47 umurongo wa 1, Yosefu aragenda abwira Farawo ibyo byose ati, data na bene data n'imikumbi yabo n'amashyo yabo nibyo bafite byose, bageze ino bavuye mu gihugu cy'i Kanani, none bari mu gihugu cy'i Gosheni. Aho niho Yosefu yari yabahitiyemo. Muri bene se atoranyamo 5 abashyira Farawo. Farawo abaza bene se wa Yosefu bati, umwuga wanyu ni umuki? Bagiye gusubiza bakurikije icyo Yosefu yabagiriyeho inama. Basubiza Farawo bati, abagaragu bawe turi abashumba, twebwe ubwacu n'abasokuruza. Kandi babwira Farawo bati, dusuhukiye muri iki gihugu kuko abagaragu bawe twabuze ubwatsi bw'imikumbi yacu, kuko inzara ari nyinshi cyane mu gihugu cy'i Kanani. None turakwinginze, emera ko abagaragu bawe dutura mu gihugu cy'i Gosheni. Nabo bahisemo hehe? I Gosheni. Farawo abwira Yosefu ati, so na bene so baje iwawe, igihugu cya Egiputa kiri imbere yawe, ngo utuze so na bene so aharuta handi ubwiza, bature mu gihugu cy'i Gosheni. Kandi niba uzi muri bo aba barukuyu, ubagire abatahira b'inka zanjye. Mujavuga muti rero ntago tubyumvishije impamvu Yosefu yabahitiyemo kutura i Gosheni. Reka mbasomera amagambo mu gitabo cy'intambara, mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi, amagambo nifuza ko dusoma tukayazirikana cyane, kuri page 119. Haranditswe ngo, Yosefu yashatse gukiza bene se ibishuko bajyaga guhura nabyo iyo baba ibwami, ahabaga abantu batazi Imana. Noneho abaha inama yo kubwira umwami ukuri umurimo bakoraga. Abahungu ba Yakobo bakurikiza iyo nama, kandi bitondera no kumenyesha umwami yuko batimutse burundu, ko ahubwo ari ukuhasuhukira. Ubwo bakaba bateganyije kuhava igihe bashakiye. Aya magambo aratubwiye ngo Yosefu yashatse gukiza bene se ibishuko bajyaga guhura nabyo iyo baba ibwami, iyo baba ahantu mu mujyi. Yosefu yarazi yuko kuhatura ari ukugira akaga, ariko umuntu aritonda agafata abana be, agafata umuryango ati ndifuza ko twateye imbere twigira mu mujyi. Ariko nuko gukora ikintu kitari cyiza na gatoya, kuko Imana ntabwo ibyo bintu ari gishaka ko dukora. Imana irashaka ko rwose ubugingo bwacu bukira, kandi bugakira rwose.
ndagira ngo mbabwire yuko umurongo w'Imana nk'uko twawusomye mu itangira igice cya 2 umurongo wa 15 watubwiye ikintu gikomeye aricyo nifuza kuza gutinzaho ibitekerezo cyane muri iki gice cya 2 cy'iki cyigisho, aho batubwiye ngo Uwiteka Imana ijyana wa muntu imushyira muri iyo ngobyi yo muri Edeni ngo ahingire ibirimo ayirinde. Uwiteka Imana ijyana umuntu mu ngobyi yo muri Edeni ngo ahingire ibirimo ayirinde. None kubera ko Imana yajyanye Adamu na Eva ikamujyana agomba kurinda kandi agahinga, abantu benshi batavuga batumva yewe sinamenyereye guhinga, maze imyaka myinshi nahinga, ni by'ukuri. Ariko Imana itubwiye ikintu gikomeye yuko umurimo wabayeho na mbere yuko icyaha kiza. Abana benshi bahindutse abanebwe, si n'abana gusa ahubwo n'abakuru. Ariko mbabwire yuko ubunebwe ni bubi, ubunebwe ni bubi, bubamo ibishuko byinshi cyane. Ubunebwe ntabwo ari ikintu cyo gushyigikirwa, aho usanga umwana atamenya kwimesera, umwana usanga atamenya koza ibyombo, aho umwana usanga ibyo ngibyo, ndetse uri umubyeyi ukomeye, ababyeyi tuvuga ngo bakomeye cyane, usanze n'umwana yikorera ibyo rwose wabona atari umwana usobanutse, cyangwa se ukagaya abantu bamuhaye imirimo, cyangwa se nawe ukamucyaha. Ariko ibyo ntabwo ari ukuri, uba urimo umugirira nabi cyane, urimo umugirira nabi. Gukora ni itegeko ry'Imana, kandi gukora ntabwo ari icyaha, gukora ni umugisha. Ngiye kubasomera amagambo ari mu gitabo cyitwa Uburezi kuri page 225 mu cyiciro kivuga ngo gutoza abana gukoresha amaboko. Reka twumve aya magambo. Haravuze ngo igihe kirema Imana yahaye umuntu gukoresha amaboko ngo bimubere umugisha. Ibyo byari bivuze ko umurimo w'amaboko ugombaga kuba isoko y'iterambere, imbaraga n'umunezero. Umurimo w'amaboko ni isoko y'iterambere, imbaraga n'umunezero. Imihindukire y'ibintu yazamwe mu isi n'umuvumo w'icyaha. Yanazanye impinduka bituma umurimo utagikorwa nk'uko byari biteganijwe gatanga ka mbere. Nyamara nubwo muri iki gihe gukora umurimo birushya, bikananiza umubiri kandi bikazana umubabaro, umurimo uracyari isoko y'umunezero n'amajyambere, kandi n'urukuta rukingira umuntu ibishuko. Gukoresha amaboko bicogoza umwuka wo gusayisha mu binezeza kamere, bityo bigatera abantu kurangwa n'umurava, ubutungane no gushikama. Uko niko umurimo ugira umwanya mu mugambi ukomeye w'Imana wo kuducungura mu buhanya bw'icyaha. Urumva impamvu Imana yahaye ababyeyi bacu ba mbere gukoresha amaboko? Ni ikintu gikomeye cyane. Imana ni igitangaza. Ntabwo mushobora kumva Imana yavuze tumva ngo ishyize muri Edeni ariko ugiye no kujya uyihingira. Mu gihe abantu muri iyi minsi usanga bafite ubunebwe budasanzwe, ugasanga abantu bahora bireba bati twapfa, ugiye ahantu utabona kaburimbo wapfa, ugenze n'amaguru wapfa. Ibyo bintu ugasanga byaremereye mu bwenge bw'abantu. Ariko njye nibuka abantu ba kera, ndavuga mu Rwanda rwacu hambere baramye, ni abantu bajyaga bageza Uganda n'amaguru. Ibyo bintu murabizi kandi nzi ko mubindusha. Ntabwo bagendaga n'imodoka, ariko bari abantu baramye kandi bafite amagara mazima. Ariko abantu b'uyu munsi no kugenda ibirometero 2 batega moto. Rero ndagira ngo mbabwire ko bavandimwe, ntabwo Imana ishaka yuko rwose tubaho nta kintu dukora. Ntabwo Imana ishaka ko abana baba mu ngo zabo nta kintu bakora, bareba amafilimi, batazi kwifurira, batazi kumenya umurongo, baba mu migi ahantu birirwa bareba imbere ya televiziyo. Ntabwo Imana ishaka ko abana babo babaho batyo. Ibyo bintu bituma ibishuko byinshi byinjira mu mitima y'abana, kandi abo bana nibadakurwa mu migi bazarimbuka. Kubera iki? Kubera yuko aho hantu niho winjiriye ibishuko, kandi nta muntu ufite igishuko ukorana na Satani uzajya mu ijuru. None nimba warakize imbere abana bawe televiziyo, hari n'ikindi kintu abantu bagiye bakora ntibamenye amakuru yacyo. Buriya izi televiziyo abantu benshi cyane abana bareba indirimbo zifite ikibazo, ku buryo ibyo bintu byangiza imitekerereze y'abana. Za telefone abana bakunda, mubona banakunda cyane gushaka gufataho, zirimo ibindi bintu bifite ibibazo ku buryo byangiza imibereho y'abana. Ndagira ngo mbabwire yuko n'ibitente abana bakunda burya bikora ibintu by'amafuti ku buryo byangiza imitekerereze y'abana. Wowe urabireba ntumenye amakuru yabyo, ariko abana benshi babikurikira biragenda bikabangiza, kuko bikore ibintu nk'ibyo abantu bakora muri ubu buzima. Bavandimwe banjye, ndagira mbabwire ko Imana ibwira abantu ngo nibava ahantu badamarara, nibava ahantu rwose birirwa bicaye ubusa, nibava ahantu badashobora gukoresha amaboko, umuntu akirirwa azenguruka asabiriza. Imana ibivuga ikintu gikomeye muvandimwe wanjye. Imana ibirimo kukwinginga, Imana ibirimo kuguhendahenda ngo ukize ubugingo bwawe, ukize n'ubugingo bwawe. Aya magambo yatubwiye ngo
nyamara nubwo muri iki gihe gukora umurimo birushya, gukora umurimo bikaba birushya, ni by'ukuri birarushya, bikananiza umubiri kandi bikazana umubabaro, umurimo uracyari isoko y'umunezero n'amajyambere, kandi ni urukuta rukingira umuntu ibishuko. Umuntu ukora agira urukuta rumukingira ibishuko. None abantu bashaka kwirirwa WhatsApp umwanya wose, nta kandi kazi, gukoresha amaboko. Reka da, uwo muntu umuhaye isuka ngo aharure n'utuntu tworoheje wamera nk'umuguye nabi. Niyo mpamvu akenshi abantu bahita bumva baremereye mu mitima, ijambo ry'Imana ribabwira tumva ni muva ahantu imigicucitse, ahantu ibyaha biri gukorwa cyane. Ahubwo mu Rwanda ho biranoroheje, hanze ho ni ibindi bindi. Ngira ngo abenshi bajyayo bafite amakuru yaho menshi, ntaribwirwe mbabwira. Hanze ho ni ibindi bindi, ni ukubona ibintu biteye akaga gusa. Baratubwiye ngo uko niko umurimo ugira umwanya mu mugambi ukomeye w'Imana wo kuducungura mu buhanya bw'icyaha. Umurimo ugira ufite n'urukuta rudukingira. Ugiye ahantu ukora ntuzigere uvuga ko ukoze ikintu kitari cyo. Ni ikintu cy'ingenzi cyane. Numve rero kuri page 226, ikintu gitoza ukuboko kuba igikoresho ingirakamaro kandi kikigisha urubyiruko kwihanganira gusohoza uruhare rwabo mu kwikorera imitwaro mu buzima. Bene icyo kintu nicyo kigera ku ntego kurusha ibindi mu guteza imbere imikurire y'ubwenge n'imico. Iyo umwana akora agakoresha amaboko ye, agakoresha impagarike ye, ibyo bintu birangira biteje imbere ubwenge bwe n'imico. Abasore n'inkumi bakeneye kwigishwa ko ubuzima bugirwa no gukora umuntu ashishikaye. Bakeneye kwigisha ubwo buryo ko ubuzima bugizwe no gukora umuntu ashishikaye, akoresha imbaraga, ashishikaye gusoza inshingano, kwita ku bandi no ku bintu. Bakeneye kwigishwa mu buryo buzatuma baba abagabo n'abagore b'ingirakamaro kandi bashobora guhangana n'ibibazo bitungurana. Bakwiriye kwigishwa ko kwimenyereza gukora mu buryo bukurikiza gahunda kandi bwiza ari ingenzi, ko bitabarinda kuba abanyamurya irya nino mu buzima gusa, ko ahubwo binafasha mu iterambere muri byose. Bibafasha mu iterambere muri byose. N'iterambere muri byose. Reka twumve ikindi kintu gikomeye cyane ijambo ry'Imana ritugiraho inama kuri page ya 258. Baratubwiye ngo kureba ibyaremwe ugasabana nabyo niwo muti mwiza umurezi nyawe yajya avuga uti urubyiruko kugira ngo rucubye inyota y'ibigezweho. Kureba ibyaremwe ni umuti. Baratubwiye ngo kureba ibyaremwe, gusabana nabyo niwo muti mwiza umurezi nyawe yajya avuga uti urubyiruko kugira ngo acubye inyota y'ibigezweho. Usanga n'umwana muto yarashishikaye rwose ibigezweho, abizi cyane, ari byo bintu yifuza, ari byo bintu byatwaye umutima we. Baravuze ngo iki rero, barezi nimureke abanyeshuri basogongere ku munezero wo kwirirwa ku nkombe y'uruzi cyangwa ikiyaga cyangwa se uruhande rw'inyanja. Nimubafashe baterera imisozi maze bitegereze ubwiza bw'izuba rirenga, barebe ubutunzi bw'amashyamba n'imirima. Nimubareke bamenye ibyishimo biva mu guhinga imyaka cyangwa uburabyo, bityo agaciro bahaga imitako iyo myambaro yabo kazasigara kabaye ubusa. Kubera iki? Bamenye kwitegereza iby'Imana aremye, biragenda birabanyura abavandimwe banjye. Inyota y'ibigezweho ikagenda ikacururuka kubwo kwitegereza ibyaremwe. None abantu birunze mu migi, ahantu badashobora kwitegereza ibyaremwe na gatoya, ahantu badashobora kubona umugisha, ahantu badashobora kwitegereza Imana ngo bayigireho, ahantu rwose badashobora kubona ikintu cyabafasha na gitoya muri ubu buzima. Ni ikintu gitangaje cyane, ni ikintu umuntu wese akwiriye gutinzaho ibitekerezo bye. Kuri page 230 batubwira ikintu gikomeye cyane, ni ingingo nto cyane avuga ngo nta nzira yakoreshwa mu gutoza umuntu gukoresha amaboko yarusha agaciro ubuhinzi. Nta nzira yakoreshwa mu gutoza umuntu gukoresha amaboko yarusha agaciro ubuhinzi. Umuntu ubeshwaho nuko yahinze. Bijya ngo abantu muyakurikire kuri page 231 haranditswe ngo umuntu ubeshwaho nuko yahinze ubutaka akiri ibishuko byinshi kandi ashimishwa n'ibyiza bitabarika n'imigisha idahabwa abakora mu migi minini. Umva aya magambo aratangaje.
umuntu ubeshwaho nuko yahinze akiri ibishuko. Kandi baratubwiye ngo agira ibyiza bitabarika n'imigisha idahabwa abakora mu mijyi minini. Bavandimwe banjye, igihe Imana itwereka ko yatuje ubwoko bwayo ahantu hitaruye imijyi, yari itubwiye ikintu gikomeye cyane. Imijyi ifite akaga, kandi Imana ashaka ko dukoresha amaboko yacu kugira ngo twige kubana n'Imana. Kandi ukwiye kwibaza uti kubera iki Imana ishaka abantu bakoresha amaboko? Hari ikindi ngingo nifuza gusoma kugira ngo muyitekerezeho. Ibyahishuwe igice cya 13 hari amagambo agomba gusohora kandi vuba. Niyo mpamvu nifuza kugira ngo arusheho kubatera gutekereza n'impamvu Imana ibwira ubwoko bwayo kujya ahantu bashobora kwihingira bagakoresha ubutaka bakarya ibyo bihingiye. Imana ikababwira ko bagomba kubaka inzu, bakagira akarima, bakagira imirima bashobora gukuramo ibyo kurya. Ndagira mbabwire yuko mu gihe kizaza abantu bubaha Imana by'ukuri bazahura n'amagambo ngiye kubasoma mu byahishuwe igice cya 13. Ngiye kuyasoma mpereye ku murongo wa 16 ndageza ku murongo wa 17. Aya magambo aravuga ngo iki? Aravuga ngo itera bose aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene n'ab'umudendezo n'ab'imbata gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga, kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda keretse afite ikimenyetso cyangwa izina rya ya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Hari igihe kugura ku bantu b'Imana bizaba bitemewe, bitanashoboka. Itera bose aboroheje n'abakomeye ab'imbata n'ab'umudendezo na gushyirwaho ikimenyetso mu ruhanga rw'iburyo cyangwa mu kiganza, kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa kugurisha keretse afite ikimenyetso cya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Igihe kizagera rero kugura no kugurisha ku muntu wubaha Imana nibiye bishoboka. Nimba kugura no kugurisha bizaba bitashoboka, uzabigenza ute? Ubwo ikintu kizakurikiraho uzajya kugura, kandi nujya kugura bizagusaba ko wica amategeko y'Imana, bizagusaba yuko ukora ibintu binyanyije n'ibyo Imana yateganije. Kandi ibyo bintu ni akaga gakomeye cyane, nta kwifuza ko kazagera ku muntu wubaha Imana ukunda izina ryayo. Aya magambo aratubwira ngo iki? Reka dusobanurire cyane uyu murongo arusheho kudufasha mu gusobanukirwa kugira ngo turusheho kumva, kuko ikintu cyitwa kugura no kugurisha ni ikindi kintu kigomba guhamagarira abantu kujya aho bashobora kwihingira bakarya ibyo kurya bihingiye. Aya magambo aravuga ngo iki? Inshuro nyinshi Uwiteka yatwigishije ko abizera bagomba kwimura imiryango yabo bakayikura mu mujyi bakayishyira mu cyaro, aho bashobora kwibonera umusaruro w'ibibatunga, kuko mu bihe bizaza ikibazo cyo kugura no kugurisha kizaba gikomeye cyane. Kuko mu bihe bizaza ikibazo cyo kugura no kugurisha kizaba gikomeye cyane. Twagomba gutangira gushyira mu bikorwa amabwiriza twahawe inshuro nyinshi agira ati: musohoke mu mijyi mujye gutura mu turere tw'icyaro, aho amazi atarundanye, aho muzagira umudendezo wo kudakomwa mu nkokora n'abanzi. Amagambo arakomeye. Amagambo atubwira ati musohoke mu mijyi. Kubera iki? Mugomba gutura ahantu amazi adacucitse. Umuntu ahita avuga ati ahantu hose habaye umujyi. Oya, ntabwo ari byo. Ntabwo ahantu hose habaye umujyi. Kandi nubwo ahantu hose hitwa mu mujyi, ahantu hose bazavuga ati ni mu mujyi, ntuzajyeyo. Uzajye gutura ahantu batita mu mujyi. Niwumva havuze ijambo ngo ni mu mujyi, uzahihorere. Ariko Imana inahamagara abantu kuva mu mijyi minini bajya mu mijyi mitoya kugira ngo bimenyereze no gutura hirya cyane, aho bashobora noneho kumenyera kubaho imibereho yoroheje. Rero Imana ibitubwiye ikintu gikomeye, iratubwira ko tugomba kwitegura, kandi Imana dusezeranyije kuducira inzira. Ngiye kubasomera amagambo ari kuri page ya 32 aho batubwiye ngo kuko Imana ikinguye inzira, igihe kirageze ngo imiryango isoke mu mijyi, abana bagomba kugarurwa mu cyaro, ababyeyi nibashake mu cyaro ahantu heza batuza ababo hahuje n'ubushobozi bwabo. Nubwo inzu yaba ari nto cyane, yakagombye kugira ubutaka bwo guhingwaho. Nubwo inzu yaba ari nto cyane, ikaba ari nto rwose, Imana ihamagara abantu gutura aho hantu bakaba bafite n'ubutaka bagomba guhingaho. Kubera iki? Ikibazo cyo kugura no kugurisha kizagera ku muntu agomba kugurisha ari uko yujuje ibyo Satani ashaka. Igihe atabyujuje, igihe atisha amategeko y'Imana, igihe bizaba bisaba undi murongo udasanzwe. Muvandimwe wanjye, nakubwiye yuko nimba wubaha Imana ugomba kumvira ijwi ry'Imana. Page 133 turanditse ngo mbere y'ibihano bigomba kwisuka ku batuye isi, mbere y'ibihano bigomba kwisuka ku batuye isi,
Imana ihamagara Abisirayeli nyakuri bose kwitegura ibyo bigiye kubaho. Imana yohereza ababyeyi umuburo ugira uti muteranirize abana banyu mu ngo zanyu, mubatandukanye n'abatumvira amategeko y'Imana n'abigisha kandi bagashyira mu bikorwa ikibi, muhunge imijyi minini byihuse cyane uko bishoboka kose. Ijambo riravuze ngo uko bishoboka kose. Uvandimwe wanjye, mbese uko bishoboka kose niyo wenda ufite ikibazo, Imana izagucira inzira. Yagusezeranije ko rwose niba ufite uwo muhati, Imana yakuye Loti muri Sodoma ikamujyana imwirukankana. Nimba kuko nta bundi buryo, birashoboka yuko rwose avuga ati n'ubundi n'ugupfa no gupfa reka mfiranga ko nta bushobozi mfite. Ariko benshi cyane babyigira urwitwazo. Benshi bafite amasambu naho baturutse. Benshi bafite ahantu bashobora gutura rwose bikemera bakava mu mijyi bikemera. Ariko abantu benshi cyane bakunze ibintu bishishagirana bitatse umujyi. Abantu benshi ntibashaka gukoresha amaboko. Benshi banavuga ati oya, gukoresha amaboko birananiza, naje mpunga isuka. Muzaye mwumva abantu bavuga ayo magambo. Ariko nuko utizera, isuka ni nziza. Abantu wenda bashobora kuvuga bati ntabwo yizi. Ariko ngiye mbabwiza ukuri yuko ibintu ijambo ry'Imana ryavuze ni iby'ukuri. Batubwiye ngo iki kuri yo page aho ndimo soma aravuze ngo Imana izafasha ubwoko bwayo. Ndifuza ngo nawe ube mu bantu Imana igomba gufasha. Ariko abantu bizera, abantu bakunda ijambo ry'Imana, abantu bifuza kurikurikiza. Baravuze ngo rero ababyeyi bashobora kugira amazu mato mu cyaro n'akarima ko guhingamo n'isambu yo guhingamo izababashisha kubona imboga n'imbuto bizasimbura ibyo kurya bikomoka ku nyamaswa bibangamira imigendekere myiza y'amaraso. Aho abana ntibazahahurira n'ingaruka mbi z'imibereho yo mu mijyi. Imana izafasha ubwoko bwayo kubona aho batura hameze hatyo hitaruye imijyi. Imana ishimwe cyane. Imana izafasha ubwoko bwayo kubona aho batura hitaruye imijyi. Uwo ni umurongo w'Imana. Ushobora kwizera amagambo y'Imana. Nimba Imana yatuje umugaragu wayo Elisa ikamutuza mu cyaro cy'Idotani, niba Imana yatuje umwana wa Adamu na Eva ikamutuza mu busitani ntimwubakire etaje, nimwubakire shato, imwubakire kadastere, ahubwo ikamutuza no yitegereza ibyaremwe. Muvandimwe wanjye ndajya nkubwire yuko Imana irashaka kukwigisha icyigisho gikomeye cyane cyo kwiga kuyiringira no kugendera mu bushake bwayo. Nimba uyubaha kuko ukabuyikunda, ariko nimba utayubaha ukaba utayikunda, urwitwazo rwo ntiruzabura. Yego Imana ntabwo itubwira ko tugomba kubihubukira. Oya, Imana itubwira ko tugomba kubitegura, tugashaka utwo dufaranga dushobora kugura ku karima, tukubaka ku kazu niyo kaba gatoya. Ariko umuntu avuga ati sinshaka kujya mu nzu ntaramenyereye kuba mu nzu igitangaza, sibyo? Ni igitangaza. Muvandimwe wanjye, nakaga gakomeye cyane. Ndajya ngo nababwire ko rwose kuba mu mujyi cyane nabyo biteza akaga gakomeye ku buryo kugira ngo umuntu azafate icyo cyemezo ni mwuka w'Imana. Ndasaba ngo mwuka w'Imana abagenderere cyane. Uzi ko bitangaje aho umuntu agenda akakodesha inzu y'ibihumbi 200 ngo kubera ko irimo amakaro, akajya amara icyumweru arya imvange gusa. Ushobora kumva mvuze ikintu kibona kitumvikana. Ni gute ushobora kuva mu nzu y'ibihumbi 200 ukarya nabi ngo kugira ngo wereke abashyitsi ko ufite amakaro? Wabaye mu nzu yoroheje ariko ukagaburira umuryango neza. Ikintu bitubwibone no kwishyira hejuru cyamaze kwangiza imitima myinshi y'abantu baba mu mijyi. Muvandimwe wanjye, kandi benshi cyane uko kwishyira hejuru ntabwo bashaka kuza guhingukana mu ijuru. Niyo mpamvu Imana iba yigisha ubwoko bwayo rwose gukora ibintu byoroheje, kuba mu hantu horoheje, kuba imibereho yoroheje, n'imibereho imeze nk'iyande. Nk'iya Elisa nababwiye, umuntu wari umujyanama w'umwami ariko akagenda akitura mu giturage akava mu mujyi wa Samariya kugira ngo yige kwibanira n'Imana ye kandi ayisenge mu buryo bushobora kumvikana. Ndagira mbabwire ko abantu benshi batuye mu mijyi ntibazigera bagubwa neza ari umuntu wubaha Imana. Umuntu uzi ko atuye mu mujyi avuga ko yubaha Imana akaba yarigeze yanga kumvira ijwi ry'Imana, akaba atari uburyo yaruzi ngo wenda bibe ari urwitwaza ashyiraho. Ndagira ngo mbabwire ko atazigera agira imibereho yubaha Imana ngo bishoboke. Ayo magambo mvuze ushobora kuvuga uti ayo magambo ni ugukabya cyane. Reka nyagusomere muri iki gitabo kuri page 131 cyane ko Imana ishimwe ko ibaraduhaye ibihamya bikomeye cyane n'umurongo mwiza w'abantu ariko bizera bakumvira amagambo y'Imana. Kubera iki? Nuko umuntu adatungwa n'umutsima gusa, ahubwo atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'Imana. Nagira ngo mbwire abantu yaba baba mu mujyi n'ababa mu cyaro bose batunzwe n'ukuboko kw'Imana.
bose nta n'umwe udatungwa n'ukuboko kw'Imana, ariko Imana kubera ko iza akaga kaba mu mijyi kubera ibyaha bihirunda, kubera ibi bihungikanya buri munsi, kandi kubera ko imijyi igomba kuzarimbuka, Imana ibwira ubwoko bwayo kuyihunga kubw'urukundo bakunda. Ntabwo ari urwango muvandimwe. Ushobora kuvuga uti ntabwo nzimenyereye guhinga, none sinshaka guhinga, numva bizamvuna. Yego, ariko ndagira nkubwire yuko umurimo twasomye mu gitabo cy'uburezi batubwiye ngo umurimo n'urukuta rukingira ibishuko. Umurimo ni mwiza cyane. Uzatinya Imana ijyana Adamu na Eva ikamushyira mu busitani bwiza bwa Edeni, bafite ibyo kurya bihagije, nta cyaha baragira, ariko ikamubwira ngo ujye uhinga. Abantu benshi bahita bumva rwose ni ukugora umwana ntagomba gukora, ntagomba gufura, ntagomba kwiga imirimo yo mu rugo. Oya, umwana wanjye agiye yicaye imbere ya televiziyo. Ni igihombo gikomeye cyane kandi isi yagushije ishyano. Ariko reka mbasomere amagambo ari kuri iyi paji ya 31. Umva amagambo atangaje ahari. Aravuze ngo imijyi ntizana amahirwe meza. Imijyi ntizana amahirwe meza. Nta muryango n'umwe kwijana. Nta n'umwe kwijana. Iryo jambo muryumve. Nta muryango n'umwe kwijana uzagubwa neza mu by'umubiri, mu by'ubwenge no mu by'umwuka kuko gutura mu mijyi. Amagambo arakomeye. Nta muryango n'umwe kwijana uzagubwa neza kuko gutura mu mijyi, mu by'umwuka, mu by'ubwenge no mu by'umubiri. Kubera iki? Mu by'umubiri ndagira ngo mbabwire yuko ikintu gitangaje cyane, mwese muzagenda mubibona, aho usanga abantu bakize ibishingwe uruhande rw'umuhanda, ahantu hose ugasanga rwose hari impumuro mbi cyane. Biriya bintu bigira ingaruka mbi cyane ku bugingo bw'abari guhumeka uriya mwuka. Ntibashobora kugubwa neza mu by'umubiri. Ugasanga umuntu aturanye n'umufuka w'ibishingwe uruhande rw'inzu rwose, ugasanga aturanye n'umufuka w'ibishingwe, barabana umwaka ugashira, ibiri gashira, ugasanga arawuteruye umunsi wahavuye, akongera akawumara n'icyumweru, akongera akawuterura. Reka mbabwire bavandimwe banjye, nagira ngo mbabwire yuko iyi Imana itubwira ibintu, bitubwira ikintu gikomeye cyane, kandi iyo umubiri uguwe nabi, iby'umwuka bigenda nabi, ndetse n'ibindi byose bigenda nabi. Baratubwiye ngo iki rero? Nta muryango n'umwe kwijana uzagubwa neza mu by'umubiri, mu by'ubwenge no mu by'umwuka kubwo gutura mu mujyi. Kwizera, ibyiringiro n'urukundo, umunezero bishobora kubonerwa mu buryo bworoheje iyo uri ahitaruye, ukikijwe n'umurima, imisozi n'ibiti. Urumva ahantu Imana ishaka abantu batura, ahantu ukikijwe n'imisozi, imirima n'ibiti. Nubona ugeze ahantu ukikijwe n'imirima, imisozi n'ibiti, uzashimira Imana. Uzaba utuye ahantu Imana yifuza kutura, kandi niho heza muvandimwe wanjye. Ahantu amazi adacucitse. Kandi wongeraho ikindi, ugomba gutura ahantu uzabona ibyo kurya wihingiye we n'amaboko yawe. Nubwo bitakubuza gushyiramo abagufasha kugira ngo uhinge utunganye kandi ufite ibyo kurya biguhagije. Ntabwo icyo ari ikosa muvandimwe. Ugomba rwose kugira ibintu kandi ukagira n'ibyo kurya byawe byiza bimeze neza kandi rwose bitunganye, bitarakubitwa n'izuba ryinshi ku buryo bibura muri intungamubiri. Muvandimwe wanjye, ndakurahendahendera cyane gufata ibyemezo byo kubana n'Imana no kwihana, kuko ibintu bijyana no kwihana. Umuntu atarihanye ntabwo icyemezo yapfa kugifata ngo kimworohere. Hashobora kugeraho koko akimuka, ejo bundi akabarongera agarutse ati cyaro cyanguye nabi, ati ahantu ntabwo ndi kuhabona ibi n'ibi. Ariko igihe umuntu abana n'Imana akaba yarihanye, ibyo ndabizi ko bizashoboka, kubera yuko n'abantu twagiye dusoma bagiye batubera icyitegererezo, bagiye rwose baba abantu ahantu nkaho kandi bagiye bagubwa neza. Twabonye Yohani Mubatiza, twabonye Elisa, twabonye aho Mose yaratuye, twabonye ahantu Imana yatuje Yesu, twabonye n'ahantu Adamu na Eva bari batuye. Ni ibyanditswe byera bitubwira ahantu tugomba gutura, kandi ndashimira Imana ko uyu murongo uri mu byanditswe byera. Ushobora kutuvuga uti oya ntabwo byanditsemo, birimo, nawe ugenda ubigenzura. Nakubwiye bakeye, Dawidi se we yaratuye ko yabaye umwami wa Isiraheli. Yiragiriraga intama mu misozi, yaturaga no mu misozi. Muzabisome ingingo ku yindi. Mose se kuki atigeze aba umwami wa Egiputa akajya kwibera mu butayu akaragira intama? Kuki Imana yakije ubwoko bwayo mu butayu? Ko kugira ngo bige kuyiringira. None se nimba uzajya mu ijuru ukabutiringira Imana, umva uzajya yute? Muvandimwe wanjye, ndaguhendahenda cyane gufata ibyo byemezo. Kandi iyi ngingo nubwo itweretse ibintu bikomeye cyane, aho batubwiye ko nta muntu uzagubwa neza mu by'umubiri no mu by'umwuka no mu by'ubwenge agituye mu mujyi, ngo ibyiringiro ndetse batubwiye ngo n'urukundo n'umunezero bishobora kugerwaho gusa umuntu ari ahitaruye, akikijwe n'imirima, akikijwe n'ibiti, kandi yitegereza imisozi, atareba amazu gusa uruhande rwe.
ndagira ngo mbabwire ikindi cya kabiri nuko imijyi izageraho ibihano kubera ibyaha bibamo. None rero ndakurarikira cyane gufata icyo cyemezo cyo kuba mu ruhande rw'Imana, kandi ibyo bihano nibigera ku mijyi bizagera no ku bana, bigere no ku mugore, bigere no ku mugabo uba muri iyo mijyi. None se ni gute watuza abana bahano bazarimbuka kandi muzi ko abana nta yindi mahitamo baba bafite? Iyo abana baba bashobora kugira andi mahitamo, Imana ajya kubwira abana ngo nibabikore. Ariko Imana irabwira abantu bakuru kuvana abana babo mu mijyi bakabatuza ahantu bashobora kuzagira umutekano ntibarimbuke. Muvandimwe wanjye, ntabwo Imana ishaka abana bazarimbuka. Ni ikintu gitangaje cyane. Niyo mpamvu Imana ibwiye ubwoko bwayo kuva mu mijyi. Ikindi batubwiye ni uko igihe cyo kugura no kugurisha kizaba kigeze ku bantu kubwo kutubahiriza amategeko y'icyumweru. Abantu bakuriza amategeko y'Imana, abantu bazaba babujijwe rwose kugura no kugurisha. Bizasaba ko abantu barya ibyo bihingiye, bizasaba ko nabyo wenda bazabikurwaho, ariko Imana bazaba barakoze umurongo wayo. Kandi iyo umuntu amaze gukora umurongo Imana yateganije, ibindi biba bisigaye mu maboko y'Imana. We yakora icyo Imana yateganije. Gerageza ukore wumvire muvandimwe, kuko kwizera guheshwa no kumva, kandi kumva kuzanwa n'ijambo rya Kristo. Nimba ijambo rya Kristo rero ritubwiye, fata icyemezo cyo kuba mu ruhande rw'Imana, ukora icyo Imana yateganije, ubisengere, wegurire imibereho yawe Imana, kandi izagucira inzira. Uzabona amarembo yugurutse cyane. Ariko ntutegereze kubanza kugira ibintu ubona. Icyo ni ikintu bita kutizera. Ndagira ngo mbibutse yuko igihe Abisirayeli bari bageze ku nyanja itukura, ibyanditswe byari biratubwira ngo nuko bahindukira ku nyanja itukura, kuko impande n'impande hari imisozi, kandi inyuma ingabo za Farawo zari zibatuze, kandi inyuma imbere yabo hari inyanja itukura. Mose aravuga ati nimukomeze mugende. Niki kibahagaritse? Kandi ahantu bagiye kwerekeza ni hehe? Ni mu nyanja. Rero ntabwo inyanja igeze yigabanya ngo babwire ngo nimuze mwabuke dore yigabanyije, ahubwo bagishora amaguru yabo mu nyanja, Imana ese ikingura inyanja barambuka. Muvandimwe, ukimara kwizerwa kora ikintu ijambo ry'Imana ryateganije, ukabisengera ugashyiramo impagarike yawe yose maboko y'Imana, ukingira ko Imana ishoboye, ndagira ngo ubwire ko Imana izagucira inzira, kandi uzabona ko ibintu Imana yavuze ari iby'ukuri. Ndasaba Imana cyane kugira ngo rwose ugire umutima wizera, kandi Imana y'amahoro rwose izagushoboza, kandi rwose muyitegure. Kristo umwami wacu ari hafi. Reka bizere ijambo ry'Imana bose begure imitima yabo Imana, kandi bagere mu cyerekezo cyayo. Nibyo nabasabira, nanjye mbyisabira mu izina rya Yesu. Kadusenga Imana. Data, turagushimye, uhabwe icyubahiro. Ijambo ryawe ni ukuri, naryo ryatsinze Satani igihe Kristo umwami wacu ari hano ku isi. Mana, ndakwinginze kugira ngo abantu bakunda ijambo ryawe bashoboze cyane umwete wo gukira akaga ko muri iyi minsi y'imperuka. Imijyi ituye isi ifite akaga. Umwanzi yayujujemo ibyaha byinshi cyane by'uburiganya, ubugome, kugira nabi, kwifuza iby'abandi, ibintu byica bikangiza abana. Mana Uwiteka, ndagusabye cyane kugira ngo urokore abana batoya, kandi ku rukundo bakunda utuma ababyeyi babo bashobora kumvira iyo nama. Ubashoboze rwose gufata ibyo byemezo, ubashoboze kubisengera babigusaba kugira ngo ubacire inzira, kuko ari wowe ufite ibintu byose mu biganza byawe. Mwami Uwiteka, urokora ubugingo bw'abagukunda bose. Tubisabye Imana Data mu izina rya Yesu. Amen. Amen.